Wundi wazuye Kirisito nimba aba muri mwebwe, n'imibiri yanyu ipfa nayo izazuka. Dutegerezwa guhindura, tukaba turimo umwuka w'Imana, umwuka wizera Imana, apana umwuka w'ubwoba, umwuka udutinyura nubwo haba hari urupfu, abapfa, nubwo dupfusha benshi, ariko uriya mwuka wa Kirisitu, uriya mwuka wiyazuye Kirisito ukaba uturimo, uriya mwuka ukorera mu bizera Imana ukaba udukoreramo kugira ngo tuzazuke ku munsi w'amateka. Bwana Yesu asifiwe. Twizere Imana, twiringire Imana kugira ngo tuzazukane n'abera. Haleluya! Kugira ngo tuzazukane n'abera, tuje kugororerwa ingororano z'abanesheje. Bwana Yesu asifiwe. Nta kindi, nta kindi dukorera imirimo yose ni ukugira ngo tuzaje mu ijuru, nta kindi. Haleluya! Yohana uyu nguyu, ubutumwa bwiza twasomye, aravuga ijambo ryiza. Reka nje kurangiza. Yavuze amagambo meza ngo aja mu iyerekwa ari ku kirwa cya Patimo. Amaze ngo arajanwa, ngo amaze kujanwa atekereza ko abona ko yagiye mu birere by'ijuru. Amaze kugera mu birere by'ijuru, hari ikintu cya mbere ngo yabonye agezeyo ari muri iryo yerekwa. Ikintu cya mbere ngo yabonye Yesu. Bwana Dusoma Abatesalonike ba mbere, ibice 4, umurongo wa 16 na 17: Kuko Umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru, arangurura ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, kuko abapfiriye muri we, muri Kristo, nibo bazabanza kuzuka. 17: Maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujananwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira Umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'Umwami iteka ryose. Amen. Twongere nanone dusome ubuhanuzi bwa Isaya, ubuhanuzi bwa Isaya 26, umurongo wa 19. Aravuga ngo: Abawe bapfuye bazaba bazima, intumbi z'abantu banje zizazuka. Ababa mu mukungugu mwe, nimukanguke muririmbe, kuko ikime cyawe kimeze nk'igitonda ku byatsi, kandi ubutaka buzajugunya abapfuye. Amen. Twongere nanone dusome, nubwo dusoma harehare ariko ntituhavuga hose, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, 11, ibice 11, ku murongo wa 25. Yesu aramubwira ati: Ninje kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho, kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Duhimbaje Imana yacu itugiriye neza uyu munsi tukaba hano. Imana ihabwa icyubahiro. Bwana Yesu asifiwe. Kuko ijambo ry'Imana rirabitwemerera kuvuga gutyo, kuvuga ngo Imana ishimwe nubwo tuba turi muri iki gihe kimeze gutya, kuko byose Imana niyo ibigena. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mu rwandiko rw'Abaroma Paulo yandikiye Abaroma, yaravuze ngo: Niba turiho, turiho kubw'Umwami, nanone niba dupfa, turapfa kubw'Umwami. Haleluya! Ariko niba turiho, nanone niba dupfa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kubera ko Kristo yapfuye akazuka, kandi akaba ari Umwami ngo w'abazima n'abapfuye, niyo mpamvu natwe tugomba kwizera, kuko iyazuye Kristo natwe izatuzura. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nizo mpamvu z'ibyiringiro byacu. Ibyiringiro byacu ntabwo biri ku busa. Izo mpamvu mu gihe tuba tugeze muri iki gihe tuba tugomba kwishima byanze bikunze. Nzamo niyo tugeze muri uyu mwanya bakomeza guhata abantu cyane kuririmba no kunezerwa no kugira gute, ariko ni ngombwa kuko ijambo ry'Imana riraduhatira kwishima mu gihe cyose tuba tumeze muri uyu mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Nanjye mbajije kubaheza akazi kugira ngo tubashe gusangira iri jambo ry'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Twatekereje kuvuga ijambo ry'umuzuko, umuzuko w'abera. Amen. Umuzuko w'abera. Muri uwo muzuko w'abera twatekereje ko hari imizuko ibiri, niko Bibiliya ivuga, niyo Bibiliya izivuga: umuzuko w'abapfuye bizeye n'umuzuko w'abandi bapfuye batizera. Amen. Uwo muzuko w'abera n'umuzuko w'abapfuye batizera iratandukanye. Bwana Yesu asifiwe. Iratandukanye kuko mu buhanuzi bwa Daniyeli haravuga amagambo meza hejuru y'iyi mizuko yombi y'aba bantu uko ari babiri, uwapfuye yizeye n'uwapfuye atizeye. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abapfuye bizeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Abo nibo ngo bazazuka, abo nibo bazakangukira ubugingo, kandi ngo bazakangukira ubugingo buhoraho. Ariko abapfuye batizera bazakangukira gukorwa n'isoni no gusuzugurwa iteka. Bwana Yesu asifiwe. Nicyo bazazukira. Ariko twebwe abizera dufite izo byiringiro, kuko tuzazukana hamwe n'abera muri uwo muzuko w'abizera Imana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Urupfu rwarwo ni ukuruhindura ubusa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo kuva azutse yaruhinduje ubusa. Niyo mpamvu natwe tutagomba kubishyiraho umutima, kuko ari abahari twamaze kumva kuko bose bapfa kubw'Umwami. Ababaho babayeho kubw'Umwami, n'abapfa barapfa kubw'Umwami. Warusuzugura rwaraje, warutinya rwaraje. Byanze bikunze umuntu wese wambaye umubiri wese ruracamugeraho. Bwana Yesu asifiwe. Nushaka utinyuke, nushaka wumve kuko winjiye, nta mpamvu yarwo, kuko twese ni ideni twamaze kurya, tuzapfa. Kandi niyo nzira yonyine Imana yaciye kugira ngo tuyigane, kugira ngo tujiwe, nta yindi nzira. Amen, haleluya. Ukuye abagabo batatu gusa nibo baciye mu yindi nzira, Eliya na Enoki na Yesu mu gihe cyatambutse cya kera. Bwana Yesu asifiwe. Abo nibo bazamuwe, kandi kuzamurwa kwabo nako kuratandukanye. Wumvise neza ukabijamo neza, kuzamuka kwabo kuratandukanye. Twebwe abakino kinyejana ni uguca mu rupfu kugira ngo tubone Imana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tugomba gutinyuka urupfu. Haleluya. Rwatangiye kuva kera, twavutse abantu bapfa, n'ubu barakomeje. Haleluya. Niyo mpamvu tugomba gutinyuka, kubera kuko twebwe twizeye. Abantu ngo kera, twenzi turi bakuru cyane, ariko twumva ngo abantu bazaga biniga, bakishyiramo imigozi, bakidendeka kubera ko ababo bapfuye. Nabizi kuko abacu bapfa turabakunda, kandi hano nta suga ihari, nta muntu utarapfusha, ntawe. Twese twarapfushije. Amen. Niyo mpamvu tugomba gukomera muri uyu mwanya. Bwana Yesu asifiwe. Rero uyu muzuko, muri iri jambo twasomye ry'Abatesalonike, havuze ijwi ry'impanda, ijwi rizumvikana. Haleluya. Ijwi ngo rya marayika ukomeye rizumvikana. Ntabwo iri jwi, abaza biga Bibiliya baza bavuga kuko rino jwi ari ijwi ry'Imana yonyine. Bwana Yesu asifiwe. Kandi iri jwi rizagera ku muntu nanone kuriya imizuko yabo itandukanye, no kubyumva bazabyumva bitandukanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo abapfuye bumva, abo ngo nibo bazongera kumva. Haleluya. Apana ibipfamatwi, abapfuye batumva nanone ntibazumva. Bwana Yesu asifiwe. Ariko Bibiliya yavuze ngo abapfuye bumva, abo nibo bazumva, nubwo bazaba bari mu butaka, nubwo bazaba baramaze guhambwa, nubwo bazaba barabahambanye za beto, iryo jwi rizumvikana, kuko bapfuye bagize gute? Bapfuye bumva. Bwana Yesu asifiwe. Nubwo bazaba baragize imyaka barapfuye, nubwo ari abapfa none bizeye, ariko ayo majwi bazayumva. Bwana Yesu asifiwe. Rizogera hose mu migabane yose itandukanye y'isi, abo bapfuye bose bazumva amajwi y'Imana. Iryo jwi rizumvikana kandi bahere ko bajananwe n'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Buri wese wizera Imana iryo jwi azaryumva, azaritegera aho azaba ari hose. Abazaba baraguye mu mazi, ayo majwi bazayumva. Haleluya. Abishwe n'ibiti, abishwe n'amasasu nk'aba turimo none, ayo majwi bose bazayumva. Abahambwe mu butaka, hari ikintu tuba dushingiraho abantu tukavuga ngo ese ngo njyewe abantu banje ngo sinamuhambye, umwana wanje ngo sinamuhambye, ako kakama kaba agahinda. Amen. Ntaco bitwaye nimba yarapfuye yizeye, utashinguye ariko yarapfuye yizeye, umunsi impanda izavuga. Iyo jwi azaryumva. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Iryo jwi nta kizamubuza kuryumva. Amen. Twese tugomba kuryumva, umuntu wese wizeye. Hari condition, hari itegeko rigomba kuhaba. Amen. Hari ikizatuma wumva, nuko wabanje gufungura amatwi yawe, ukumvira ijambo ry'Imana, ukumva ijambo ry'Imana icyo risaba. Wamara kumva icyo ijambo ry'Imana risaba, ugezeze ku mfiro, byanze bikunze iryo jwi rya marayika ugomba kuzaryumva. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kandi iryo jwi ngo rizaba rifite imbaraga. Amen. Kikwereka ko rizaba rifite imbaraga nuko rizagera ikuzimu. Haleluya. Rizaba rifite imbaraga zo guhamagara abapfuye kera n'abapfuye vuba, bose bose bakazamuka, bakaza gusanganira Imana. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Twasanze umuzuko warahabaye kuva kera, kuva mu Isezerano rya Kera umuzuko wari uhari, kugeza n'uyu munsi. Hari abantu babitekereza, baza batekereza ngo none umuzuko wahabaye ubu nyine gusa, we Yesu apfiriye akazuka, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo niwe muganura w'abasinziriye, niwe mfura mu byaremwe. Haleluya. Kandi niwe wabanje kuzuka. Ariko kuzuka kwabayeho kuva kera mu Isezerano rya Kera, nubwo iho byari nko mu ibanga, bazukaga mu ibanga. Amen. Duhereye kuri Yona. Yona yarapfuye, urufi rwaramumize. Rumaze kumumira, agira iminsi 3 mu nda yarwo. Amen. Iriya minsi 3 yari igereranya iriya minsi 3 Yesu yagize ari mu mva. Haleluya. Ariko nanone ageze mu nda y'urufi akora isengesho, kuko yari afite ibyiringiro, azi neza kuko azongera akabaho, akaba muzima. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bituma asenga kubera ibyiringiro yari afite n'imbaraga yari azi Imana igira. Haleluya. Avuga ya magambo yose nawe uzusoma muri Bibiliya, arayavuga, bituma mu minsi 3 urufi rurongera ruramuka. Kuriya byari bisobanuye iki? Byari bisobanuye umuzuko. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, haleluya. Umuzuko warahahoze kuva kera. Niyo mpamvu tugomba kwizera, kuko bapfa none bizera Imana, abo bose bazazuka. Wabyanga wabikunda, wowe wigire nabi, wigire uko ushaka, ariko abapfuye bazazuka. Amen, haleluya. Kandi ni kuva kera, niko twavuze. Iburahimu umunsi umwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Iburahimu yafashe Isaka, afata n'abagaragu be babiri, afata n'indogobe, ayishyira ku matandiko, ayishyira mu nzira, arayishorera. Yari afite intego yo kuja gutamba Isaka. Aragenda. Mbere yuko agera ku musozi wa Moriya, amaze kugera hino ho hatoya, abwira abagaragu uti: "Nimusigare hano, mube musigaye." Amen, haleluya. Mube musigaye ahangaha. Arangije kuvuga gutyo, arababwira ngo: "Nimusigare ahangaha gato, mu kanya gato ngo ndagaruka." Afata wa muhungu, aravuga ati: "Noneho ndajyana uno muhungu wenyine." Barashorerana na wa muhungu Isaka. Ageze ku gicaniro, Bwana Yesu asifiwe, yari azi, kuko yari afite ibyiringiro, yari afite kwizera neza kuko Imana iri bumugarurire Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Nubwo itamugarura ubwo ngubwo, yari afite ibyiringiro neza neza kuko Isaka azongera akabaho, akaba muzima. Haleluya. Nubwo yopfa, yari afite ibyiringiro kuko azongera akabaho. Hano badusomeye neza muri Yobu. Amen. Bavuze ngo umuntu napfa azongera kandi abeho. Haleluya. Ngo nimba nihanganiye imirimo, intambara, iminsi y'intambara, Bwana Yesu asifiwe, nta kindi ngo azoguhamagarira, ni ukugira ngo arebe imirimo yawe, icyo wakoze. Dusabwa kugira ngo dukore. Iyi minsi dufite tugitijijwe, dutegerezwa gukora. Bwana Yesu asifiwe. Dutegerezwa kugira icyo dukora kugira ngo imirimo yacu izagerwe, kugira ngo tuzabashe kuzukana n'abandi bera. Bwana Yesu asifiwe. Ririya jambo Isaka, ririya jambo Iburahimu yabwiye abagaragu biwe, ababwira ngo: "Nimusigare ahangaha gatoya." Amen. Ririya rirasobanura umuzuko. Umuzuko ni ukwizera neza, ukizera kuko hari ubundi buzima uzabamo, ni ukwizera neza kuko hari ibyiringiro bikomeye bizagukura mu rupfu, bikongera bikakuzura ukaba muzima. Haleluya, haleluya. Hari ibyiringiro neza neza bitwizeza kuko uwapfuye azongera kandi akaba muzima. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim aragenda, ashitse muzi ibyahabaye, Isaka yongera kandi kumugarurira. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yosefu yagaruriwe bene se, kandi bari bazi ko bamugurishije, kandi bari bazi ko atagihari, ariko amugarurirwa ari muzima. Bwana Yesu asifiwe. Amugarurirwa ari muzima nk'uwazutse. Baramubona baratangara, ntibigeze banamenya niba ari we cyangwa atari we. Ariko nyuma yaho baza kubona ko ari wenyine, arinze kubibwira, agaruka nk'umuntu uzutse. Isi yamwakiriye nk'umuntu uzutse. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kuzuka ni nka kurya tuza dufata imbuto zo mu butaka, ibigori, tukabitera, twamara kubitera bikabanza bikambura umubiri wa kera, umubiri wa kera ukabanza ugashira. Umubiri wa kera wamara gushira, bikazukana umubiri musha. Bwana Yesu asifiwe. Nubwo dushaje, nubwo imibiri yacu igaragara nabi, nubwo ari umubiri wo gusuzugurwa, niko Bibiliya izivuga, ariko uno mubiri twambaye uzazukana imbaraga z'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Uzazukana imbaraga z'Imana. Hari umunsi tuzazuka tugasanganira Imana. Bwana Yesu asifiwe. Abantu bazutse ni benshi. Mu Isezerano rya Kera barazutse benshi. Bariya nubwo byakorwaga mu ibanga bitagaragara neza, ariko neza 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 byahamyaga umuzuko. Bwana Yesu asifiwe. Pawulo nawe hari ikintu yavuze ku muzuko. Reka turangize, ntabwo dufite amagambo menshi. Haleluya. Isaya yavuze ngo abapfuye banje ngo bazazuka. Haleluya. Ibituro ngo bizabagarura. Kuriya Yesu yapfuye urupfu rukanga kumugumana, nicyo gituma abera nabo urupfu rutazabagumana. Haleluya. Urupfu ntiruzemera kubagumana. Ubutaka buzagarura abapfuye. Bariya bari mu nyanja, bapfiriye mu nyanja, inyanja zizabaruka, zizabanga. Ijwi ry'impanda y'imperuka nimara kuvuga, bose bazagaruka, kandi bagaruka ari bazima, kandi bagaruka bafite umubiri musha. Bwana Yesu asifiwe. Bazagaruka bafite umubiri musha utameze nk'umubiri bapfaye, kuko ijambo ry'Imana niryo riduhamiriza neza ibyo. Amen. Abakorinto bigeze kugira ibibazo hejuru y'umuzuko. Paulo yarigishije, amaze kwigisha ava muri Korinto. Amaze kuva muri Korinto, ngo amare kuhava, Abakorinto barahaguruka, bari abanyabwenge bwinshi, batangira kubwiriza kuko nta muzuko uhari wabera. Bwana Yesu asifiwe. Barabwiriza abantu, babigisha gutyo, babwira ko nta muzuko uhari. Amen, haleluya, haleluya. Ariko Pawulo ahageze avuga amagambo meza, ababwira amagambo, yongera kandi kubarema mw'ibyiringiro. Haleluya. Arababwira ngo kurya Kristo yapfuye akazuka mu minsi 3 akazuka, niko n'ibyiringiro byacu biri, kuko abapfuye bacu nabo bazongera kuzuka. Haleluya. Kandi arababwira ngo kuko Kristo yarazutse. Amen. Abahamiriza mu buryo bwose, ababwira abantu benshi bamubonye. Arababwira ngo Kefa nawe ngo yaramubonye, ndetse ngo na Yakobo yaramubonye, ariko ngo naje ubwanjye Pawulo ngo naramubonye. Bwana Yesu asifiwe. Maze ngo kumubona, amaze ngo noneho njewe ngo mubona ngo ni nk'umwana w'umuherezi. Haleluya, haleluya. Nje mubona ngo ni nk'umwana w'umuherezi, niko Pawulo yavuze. Bwana Yesu asifiwe. Aguma kubasubirira muri ayo magambo, arababwira ngo ubutumwa tubwiriza none, ubwo tuvuga none, niba Kristo atarazutse, ntacyo buba bushingiyeho, buba bushingiye ku busa, buba bufatiye ku izeru, nta kintu kiba kirimo. Twabuvuga cyangwa se tukabureka. Bwana Yesu asifiwe. Ntacyo tuba twadukora. Ariko neza ngo icyo tuzi, tuzi ko Kristo yazutse. Amen. Agejeje ku isura ya 20, ntekereza niba ari 15 ku 20 mu Bakorinto. Amen. Bakabiri. Bwana Yesu asifiwe. Aravuga ngo noneho Kristo yarazutse. Bwana Yesu asifiwe. Noneho Kristo yarazutse, kandi ngo niwe muganura w'abasinziriye. Haleluya. Niwe mfura yo kuzuka. Kristo yarazutse. Kubera ko Kristo yazutse, natwe tuzazuka, tuve mu bapfu, tuve mu bapfuye. Nta kindi, ni ukuva gusa mu mirimo yacu mibi tugahindukira. Uko niko kuzuka. Kandi imirimo yo kuzuka izikorwa tukiri bazima. Ntutekereze ngo uzazuka. Ku munsi w'amateka utaratunganije hano. Iyo umuntu avuye mu byaha, uvuye mu byaha ukanga imirimo ya kamere, iyo umaze kuyanga, umaze kuyivamo. Bwana Yesu asifiwe! Haleluya, haleluya! Uba wazutse, uba umeze nk'iriya mbuto twavuze, uba wazutse. Haba hasigaye ikintu kimwe gusa, gutegereza. Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Haba hasigaye gutegereza kugira ngo impanda nivuga gusa umunsi umwe ukazamuka ukaja kumusanganira. Amen. Reka turangize. Haleluya, haleluya! Kuzuka ntitwovuga ngo tukurangize, ni benshi bazutse. Twagumye kuvuga Yesu uko yazutse, n'abandi ba kera barazutse. Twasomye amagambo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, havuze amagambo meza yo kuzuka. Uyu ni umunsi Yesu azura Lazaro. Bwana Yesu asifiwe! Lazaro yararwaye. Lazaro amaze kurwara, bashikiwe batuma kuri Yesu, baramubwira ngo: "Musaza wacu yarwaye, none ngwino." Amen. Yesu arabisuzugura, ntiyaza. Aza kuza ari uko yapfuye, asanga yapfuye. Amaze gusanga yapfuye, Bwana Yesu asifiwe, nta kindi bakoze, baravuga ngo baramubwira ngo: "Iyo uza kuba hano, ngo musaza wacu ntaba yapfuye. Iyo uza kuba hano, musaza wacu aba ahari." Amen. Ariko Yesu hari ijambo yababwiye, arababwira ngo: "Uyu ntiyapfuye, ahubwo ni ukugira ngo izina ry'Imana rihimbarishwe." Bwana Yesu asifiwe! Yari ashatse kugira ngo imirimo y'Imana iboneke, kugira ngo barya bose batizera, barya abafarisayo bose. Cyari igihe cy'abafarisayo, byari bikomeye, ntibizeraga umuzuko. Ariko ashaka kubizeza, ashaka kubiringiza kugira ngo nabo babyibonere. Haleluya, haleluya! Ashaka kugira ngo nabo babyibonere. Bwana Yesu asifiwe! Twavuze ijwi. Ijwi ni igitangaza. Yesu amaze kugera ku mva ya Lazaro, arababwira ngo: "Nimukureho igitare." Bwana Yesu asifiwe! Amaze kubabwira ngo nibakureho igitare, mushiki wa Lazaro aramubwira ngo: "Aranuka." Agize iminsi 3 aranuka. Amen. Aramugaya cyane. Yesu ngo ararira. Kurira yarize ntabwo ari uko, Bwana Yesu asifiwe, ntabwo ari ishavu yagize. Yarize kubera kutizera kw'abantu, kubera kutizera imirimo y'Imana. Nicyo cyatumye Yesu arira. Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Amaze ngo azamura ijwi yaje, twavuye kuvuga, ararizamura, aravuga ngo: "Lazaro, Lazaro, sohoka." Amen. Lazaro araza ava mu butaka, arazuka. Bwana Yesu asifiwe! Haleluya! Abazutse ni benshi mu bavuga, tukavuga benshi ntitubona abamara muri Bibiliya. Bwana Yesu asifiwe! Ariko aje kumubwira, aramubwira ngo, Yesu arababwira ati: "Nije kuzuka n'ubugingo." Haleluya, haleluya! "Nije kuzuka n'ubugingo. Unyizera, naho yaba yarapfuye, azongera kandi abeho." Bwana Yesu asifiwe! Unizera, naho aba yarapfuye, azongera kandi abeho. Hari ubundi buzima. Nta kindi cyatuzanye, ntitwaje kuvuga ngo dore ibyo tubonye, ahubwo twaje kubwirana kuko hari ubundi bugingo nyuma y'ubu ngubu. Bwana Yesu asifiwe! Nubwo uno mubiri wapfa, ariko dufite ibyiringiro kuko tuzongera kandi tukabaho. Bwana Yesu asifiwe! Hari ubundi buzima abera bazabamo butari ubu ngubu. Ubuzima si ubu ngubu gusa, hari ubuzima bw'abera, kandi ubuzima ngo bw'iteka, ubuzima budapfa, ubuzima butangirika, aho tutazumva kandi abatwica, aho tutazumva abatugirira nabi. Haleluya! Ni ubuzima bw'iteka n'iteka ryose. Haleluya, haleluya! Imibabaro yose izashira, yose izibagirana. Bwana Yesu asifiwe! Twizere Imana. Bwana Yesu asifiwe! Tukazuja gusura undi muntu wapfushije, ngo numarushe kumubwira ngo: "Noneho uzogira gute?" Bamwe bari kubivuga nyanakupfuye, bizagenda gute, uzogira gute? Bwana Yesu asifiwe! Hari ibyiringiro. Kuko igiti iyo gitemwe cyongera kandi gushibuka, kandi ngo kikamera ngo amashami ngo y'ibitontome, niko Yobu yavuze. Bwana Yesu asifiwe. Hari ibyiringiro kuko hari ubundi bugingo tuzabamo. Hari ibyiringiro kuko hari ubundi buzima. Haleluya! Hari ibyiringiro kuko hari ubundi buzima abera bazabamo. Igikenewe gusa, Bwana Yesu asifiwe, ni ukwizera Imana, tukareka imirimo ya kera. Pawulo yabwiye Abaroma, nabo habaga Abafarisayo bari mu mirimo myinshi, ariko ababwira hejuru y'umuzuko, arababwira ngo umwuka w'iyazuye Yesu Kirisito, niba ngo akorera muri mwebwe, niba ngo aba muri mwebwe, azazura ngo n'imibiri yanyu ipfa. Haleluya! Umwuka wo muri Kirisitu, wa wundi wazuye Kirisitu, niba aba muri mwebwe, n'imibiri yanyu ipfa nayo izazuka. Dutegerezwa guhindura, tukaba turimo umwuka w'Imana, umwuka wizera Imana, apana umwuka w'ubwoba, umwuka udutinyura nubwo haba hari ubupfu, abapfa, nubwo dupfusha benshi, ariko uriya mwuka wa Kirisitu, uriya mwuka w'iyazuye Kirisito ukaba uturimo, uriya mwuka ukorera mu bizera Imana ukaba udukoreramo kugira ngo tuzazuke ku munsi w'amateka. Bwana Yesu asifiwe. Twizere Imana, twiringire Imana kugira ngo tuzazukane n'abera. Haleluya! Kugira ngo tuzazukane n'abera, tuje kugororerwa ingororano z'abanesheje. Bwana Yesu asifiwe. Nta kindi dukorera imirimo yose ni ukugira ngo tuzaje mu ijuru, nta kindi. Haleluya! Yohana uyu nguyu, ubutumwa bwiza twasomye, aravuga ijambo ryiza. Reka nje kurangiza. Yavuze amagambo meza ngo aja mu iyerekwa ari ku kirwa cya Patimo, amaze ngo arajanwa, ngo amaze kujanwa atekereza ko abona ko yagiye mu birere by'ijuru. Amaze kugera mu birere by'ijuru, hari ikintu cya mbere ngo yabonye agezeyo ari muri iryo yerekwa. Ikintu cya mbere ngo yabonye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nitugera mu ijuru bizoba ari byiza. Yesu twakoreye imyaka, abantu barushe bariko bakorera Yesu, ni ukuri tuzamubona kandi tuzaruhuka, ibibazo byose bizashira. Bwana Yesu asifiwe. Amaze ngo aramubona Yohana, ngo agire gutya aramwitegereza mu maso, abona ngo afite mu ishusho idasanzwe, ngo irabagirana. Bwana Yesu asifiwe. Ntitwavuga ibyo yabonye muri uwo murwa, abona ni igitangaza. Pawulo nawe uyu nguyu yigeze kuvuga hejuru y'ijuru, aravuga ngo hari umuntu ngo wagiye mu ijuru. Bwana Yesu asifiwe. Yinjira ngo mu ijuru rya mbere, yinjira ngo mu ijuru rya kabiri, ngo yinjira no mu rya gatatu. Ngo agezeyo, Bwana Yesu asifiwe, abona ngo ibyo amaso atarabona, abona ngo yumva ngo n'ibyo amatwi atarumva, ibyo ngo umuntu atabasha kuvuga, utabasha ngo gusobanurira abandi, utabasha guhangara ngo ubikoreho ube wobivuga. Ibyo nibyo abera tubikiwe. Iryo niryo banga riri mu bwami, niryo banga, nibyo tuzabona mu ijuru. Mureke tubiharanire. Bwana Yesu asifiwe. Mureke tubiharanire, nta kindi, ni ukuriharanira kugira ngo tuzabone Imana. Nta kindi twadukorera, nta kindi gituma dutesa umubiri wacu, nta kindi gituma tuja mu bugingo, nta kindi gituma turusha imibiri yacu, ni ukugira ngo tuzabone Imana. Bano bo kera bayibonye. Uyu musore wacu Rubibi uko kera araruhutse ku gitanda aciwe. Niyo mpamvu tubinginga twebwe abagihari kugira ngo dukorere Imana twitanze mu buryo bwose, kugira ngo iryo juru tuzaritahe. Mwakire ijambo ry'Imana. Amen.